mugenzi wanjye atseho amaze kubibaza akavuga ko agiye gukurikira iminota 30 reka rero tureba ko ibintu bigenda ibintu ntabwo biba byoroshye hano reka turebe ko ibintu bigenda ahangaha ntabwo biba byoroshye abakinnyi bagomba kubanza bakagorora imitsi kugira ngo ku mazi bakabaza ji imineke ndetse na twa glikose kugira ngo barebe ko bagarura imbaraga zo gukina ino minota yindi no kureba rero ese umutoza Frank arahindura iki ku ruhande rw'ikipe ya Al Hilal Obed ku buryo muri minota bashobora kubabona intsinzi ku rundi ruhande hari Nyigo Francis nawe wafatanyije rwaka ndetse na Alex Bona bose bahagaze barimo kujya inama y'uburyo bashobora kubahindura sereme ikine kugira ngo bashake igitego ni ukureba rero ese aya makipe yombi muri minota arakora iki reka turebe ibyana na minota 90 ibintu bitoroshye mu by'ukuri nimba ino ekipe zombi harimo ishobora kuza guhindura umukino ikaba yabona intsinzi ibintu bikomeye nk'uko bivugaga teo korona ino minota 30 y'inyongera naryo ni imwe mu minota burya ibigoranye cyane haya davide rero davide kugeza ubu ngubu rero ubu hatahiwe penaliti aba hari informasiyo zigenda zitangwa ariko amakuru dukuye mu bahagarariye kafu ni penaliti zigomba guterwa penaliti zigomba guterwa rero niyo mpamvu ubona abakinnyi bicaye barebamo ab'inkorokoro kugira ngo baze gutera izo penaliti turebe rero kugira ngo baze gutera izo penaliti kugenda ubwo rero niyo mpamvu wabonaga ko ikipe ya Al Hilal Obed wabonaga ko irimo kureba uburyo bwose umukino warangira umuzamu Rwabugiro Mari witezweho gukora akazi muri iki gice kigiyeho kuko ubu ngubu noneho abazamu nibo bahanzwe amaso kureba ese Rwabugiro Mari araza kurokora ikipe ya Mukura Victory Sport cyangwa se Ahmed Abdelazim Mohamed araza kurokora ikipe ya Al Hilal Obed yoteza tukareba rero ngabo ba kapiteni bo ku mpande zombi yaba Kiza Huseni ndetse n'uno musore unjemo asimbuye nimero 10 akaba ari Mohamed Tahil akaba bari kuvugana n'umusifuzi Tulan Sibanze bajya gutombora ikipe itangira ubona ko Kiza arimo arajya inama na Omar amubaza ese ntombore iriye zamu batera ma penaliti iriye zamu wibonamo riguhira ibintu birakaza bagiye gutombora reka turebe igiceri nicyo ki ariko buriya penaliti sha wabanza watera nyuma burya iyo wabanje ukagira impano ukayishyiramo teo oya harimo biratandukanye iyo ubanje ukina yishyura burya niba ufite ubwoba kuko iyo ubanje ikinjira undi aza yapa bitavuga ati sema nanjye nayihusha nanone iyo ubanje ukahusha ubuteye noneho morale ekipe yawe uyishyira mu gihunga wirangije saba rero imbaraga zikomeye cyane reka turebe rero reka turebe ko ibintu biza kugenda ahangaha ubu ni akazi gakomeye cyane ko ubona ko bari kukwereka abafana bose ubona bahagurutse imitima yatangiye kudiya bibaza batese mukura ishobora gusubiramo ibyo yakoze kuri finali y'igikombe cy'amahoro batwaraga igikombe itsinze mukura ku mapenaliti ubona ko ekipe yose ya mukura barapfukamye bajya kubanza kwiragiza imana bavuga ati rwose turabizi neza ko none n'abanyarwanda bakera bavuga ko imana iri iruhande ariko igata i Rwanda bavuga ati rero mana natwe wiriwe ahandi ariko uno munsi reba ko wataha i Huye ikipe ya mukura ikaba yakora amateka ino kipe yabikoze bwa mbere kuva yakwitwa Mukura Victory Sport yo kuba yarenga icyiciro cya mbere cy'ibanze mu mukino wa CAF Confederation Cup kuva yahindurirwa uburyo bw'imikinire
ubu hano amasa hanzwe kuri kwa bugiri Omar umunyezamu mukuru ugiye guhangana n'imipira y'abasore b'ikipe ya Al Hilal mu gihe kandi abakunda ikipe ya Al Hilal nabo bahanze amaso ku munyezamu wabo Ahmed Abdelaziz Mohamed ikipe rero ya Al Hilal nigiye kubanza gutera penalty yo guterwa n'uno musore nimero 10 Mohamed Tahili winjiye mu kibuga asimbuye akaba ari nawe wambaye igitambaro cy'ubukapiteni haya reka turebe rero uyu niwe ubu ngubu ufite ikipe yose ku bitugu cyane ubu niwe ufite ku bitugu buriya kenshi akenshi ntago ba-blaminga cyangwa se ntabwo umuntu urebwa nabi cyane ari umunyezamu kuko umunyezamu akenshi abafite ibyago byinshi byo gutsindwa penalty kurushwa yayikuramo ariko umukinnyi utayitsinze ni urebwa nabi cyane cyane reka rero turebe Mohamed Tahil Mohamed ndetse na Omar akaba asubiye inyuma Omar ni umunyezamu Mohamed ni umukinnyi yagiye agarara ese biragenda bite intambwe imwe eshatu ko yayishyizemo byo bita sansenike cyangwa se contre pied cyangwa se ouverture ouverture chez Monique yambere yashyizemo nimero 10 bamwita Mohamed bivuze ko ikipe ye niba uritanga ifite morale cyane penalty ya mbere kuri ngo ikipe ya Mukura Fitness Sport ikaba ijya guterwa na Duane Ndavyigayel umwe mu bakinnyi umutoza arimo aravuga ati mana y'ijuru ibihe tugezemo rwose birakomeye ntabwo yifuje kugera muri penaliti uyu nguyu ndakubwiye ujye ukamukanga ashobora kwitagwa muri koma kuko ubu ngubu umutima uri muri adiya n'abakunzi ba Mukura benshi niko bameze muri kano kanya reka turebe Gael ku mupira duhaye indavyi ku mupira Gael yagiye n'ukuguru kw'indyo ndani ufati chez Monique ubatishe Monique contre pied sansenike umupira ujya mu izamu umunyezamu awureba cyane kubera ubuhanga bw'utera abakunzi ba buryo rero bahagurutse duhenda byatemo penalty urabona ko yabanje ari itakuma ari aba yabanje gushika umuzamu kugira ngo agire ngo araza gutera igishoti kinini ubundi buriya abantu batera penalty mu izamu hagati baba ari abahanga cyane kandi baba ari ibyihebe ntabwo baba bagira ubwoba reka turebe rero uyu ni umutoza Frank Nitala uno musore arimo aribaza ati mana Yusuf Ibrahim wangaye na reka turebe Yusuf Ibrahim niba yishyiramo reka turore yagiye ikaba ivuyemo cyane bamwe bafana bamukura batabahise bajya mu bicu batare dore ko iyo yayiteye yari yamuteye sase ni kariko kubw'amahirwe umupira ukubita igiti kizamu uvamo biriya biba ari ugutinya umunyezamu cyane kuko aba yakuruye cyane urashaka gukurura cyane nibyo aba yatinya umuzamu nguwo rero idi nimero 21 winjiye mu kibuga asimbuye niwe ugiye gutera penalty ya kabiri ya Mukura Fitness Sport reka turebe idi n'ukuguruka kw'indyo idi yagiye kawunazemo neza poto na ndani kawunda poto na ndani cyane kabisa penalty ebyiri za Mukura kuri imwe Al Hilal idi akaba dore ko iyo penalty yagiye umuzamu yari yagiye ariko yamumanitse umupira ukubise poto uragaruka mu izamu ukubise poto na ndani ariko ni amahirwe agize ni amahirwe reba dore ngiyo rero penalty ya gatatu ikaba ijya guterwa na nimero enye bamwita Omeli Sulemani Omeli Sulemani wangaye na Omari reka turebe Omari ati nyikure musha reka turebe Omari n'uyu musore arayikuyemo ariko wabuzeho gato yayishyizemo neza cyane uno musore nawe yegeje hejuru bamwita Omeri Sulemani koko dafala akaba yinjije penalty ya gatatu
y'ikipe ya Al Hilal Ubeyit ubundi mu magambo make mukura bakwiriye gutera penalty zo basigaye neza bikabirarangira batuje kuko ikipe yabaye amahirwe yarasimwe cyane ubundi mukura batera penalty bashize ubwoba afere barabayirangije katurebe rero Inosandize yenimba nawe Muko bakenze babiri bayibyenje nawe ariko aza kubigenza yinjiza penalty. Sero wagiye mu kibuga simbura. Agarara neza ku mupira yagiye ndani. Ndani. Aina zaba neza cyane no sa. Yese ino shot za mukura zo simaze kujyamo. Simaze kwinjira. Ndiri sikipe ya Al Hilal. Ngo ruvuga ngo ino chipe iramutse irase penalty iyigiyi hanyuma mukuri kinjira byaba birangiye. Ntabwo twari ngiye kujya kuri penalty ya gatanu. Reka turebe rero rutahizamu w'ikipe ya Al Hilal Ubeyit bamwita Mohamed Musa Idriss Teya nimba ayinjiza cyangwa se ayitera hanze aya irakaba ari indi penaliti y'ikipe ya Al Hilal nimero 18 bamwita Teya reka turebe ko Omar yamutera ubwoba cyangwa se nimba yijugunyamo neza Eka tro yakunze ushaka ibitego yayinazemo neza cyane. Amute uvati. Uvati kabisa. Chemonique. Penalty nziza cyane ate. Contre Pierre. Abakinnyi bose barimo baradagadwa hano. Ubu ngubu ni penalty eshatu kuri eshatu ariko mukura yo ikaba imaze gutera eshatu mu gihe Al Hilal Ubeyit imaze gutera penalty enye. Mukura isaje gutera penalty zayo ebyiri mu gihe Al Hilal isigaje gutera penalty imwe. Imwe nibyo. Yes. Naturebe rero twizera Imana Onesime. Narutahizamu menyereye kureba mwizamu. Nimba nawe agera ikirenge mu cyabagenzi be batatu. Yaba ndizeye yaba idinetse na Gary Twende vyi bazinjije. Turebe nimba Onesime nawe yinjiza ino penalty. Aba mukuri gakomeza kwiyongerera icyizere cyo kuba yakomeza. Yaje twizera Imana Onesime. Go! Umuzamu yarayikuye Mariko ageza mudarizamu yarayikuye aje akubise ikiganza ariko umupira umurusha ingufu uhita winjira dore ko kuba byagenze bya uteri ko umuzamu ageza ikiganza umurusha ingufu ubu rero mukura ikaba uno mukinyara arasira penalty byaba birangiye ubu Omar ayikuyemo nta rwo mukura yatera penalty ya gatatu nibyo Yabirangiye. Hey! Abakunzi ba Mevese bahagurutse aho bari hose. Bakaba bahagurutse. Reka turebe Mara ko akora amateka angahe ihuye. Reka turebe ko Mara akora amateka angahe ihuye. Agakura mino penalty ubundi. Mukuri gakomeza muri playoff. Mu cyiciro gikurikiyeho. Ariko niyo bitaba mukuru cyafite penalty yawe ya gatanu nubwo bayitsinda bakora amateka yagiye reka turebe yayinazemo neza cyane kubisi shot kabisa bivuze ngo amahirwe mukuru isigaranye nayo umuntu yitwa Christophe Christophe reka turebe nayishimiye Christophe niwe ikipe ya mukura ifite niwe ufite ikipe ya mukura ku bitugu nibyo ayitsinda afere irangira hano ko bimeze Katurebe Christophe Rutahizamu. Ayitsinda. Mukura ahita yandika amateka. Reka turebe rero penalty rero hanyuma kuri Mukura. Ndayishimiye Christophe. Ndayishimiye Christophe musore wo mu Burundi. Ndayishimiye Christophe n'umupira reka turebe kwa inagamo esarateza indyo n'imoso yagiye mu ndyo yagiye Christophe go mukuri koza amateka no Mateka yo gukomeza mu cyiciro cya kabiri kibaze kibikira ka Confederation Cup
ukura ikabikoze amateka yo kongera gukora amate yo kongera gukomeza mu cyo cya kabiri kibanze iyo na penalty ya nyuma ya Christophe ihaye intsinzi ikipe ya Bugoyi Victory Sport hano gabadi kumwe rero n'umusore bamwita Forato Waliti Bakaro umurebo wa Forato ikipe ya Bugoyi Victory Sport wakira gutsinda utsinzi Bakaro ni insinzi ishimishije cyane ntabwo nabona uko mbyumva ni umukino ugiye kurangira ibyo ubwanjye ubwo wabwanyije ni umukino ndebye mu by'ukuri minota 15 navuga ko ntari ndimo ndeba umupira nari ndi mu yindizi hanyuma rero ese kuba ukora Victory Sport mu minota 28 yaba muri Sudani ndetse na Noi Huye kuko nari nteguye abonye we kuko wabona ngo ikibazo cya Victory Sport ari kiyabuze muri rusange ni ikibazo cy'umwata ku mwataka tipika wa mwataka ko nyirawe wa mwataka ushobora kugufasha urabona ko uko biri kose umutoza asigaranye Christophe nta gakiri wa mwataka ushingiraho yabuze Mutebi n'ubundi nawe yari wa mwataka kigoragoza Onesi murabona ko ntabwo ari yumva ntabwo aragaruka muri ritimu yo kumva ko ari muri ekipa ashobora gukina aracyafite yageze inaha asanga ritimu abandi bariho iramusiza ahita amera nk'ucitse intege ubwo ngo akeneye kuganirizwa kugira ngo abe ari wa mwataka tipika bashobora kugenderaho